abantu barari yego ariko bashira iki mwambira ushingwahe mwambira ushingwahe rata ibi ni bibazo bine babajeje upfuye bibahe baravuze ngo ko ba pastor basomye ijambo bakanaririmba ngo kubana na Yosuwa iteka mu ijuru bidutera umunezero bikatwishimisha bakayiririmba ariko barwanya ubundi ko upfuye ugiye bagashyira ku murwa ugiye kuzemo ugiye mu ijuru ugiye iburyo bw'imana cyangwa ugiye ibumoso nubwo barize mbona enda wapi werari yugowe unaenda wapi uva mana we wako bari ese ni fosta ariko kupfuye ugiye iki kibazo wapfuye nta jambo bagifite gisubizwa n'imirimo wakoze ugihumeka irakubwira ngo windushe njyane imbere y'imana nzi ko ndi mu njyane bumuso bwa mu kristo tegura ejo hawe hazaza njye no mu isi birarangiye.